Mwarimu Albert TV official. Ambar mukanda. Twari mu kibuga nubwo dutangire hepfo aha ngaho tukomeje urugendo rwacu. Iyo tuba tuturutse hano mu kibuga mba nacanye ikinyoteri cy'ibumoso nkareba neza hano mu muhanda nkinjira nitonze nta kintu kihutira. Jewe ntabwo ndi umuhanga nigumiye mu ya mbere hano ngenda ngera hari ariko ababishoboye yayirya bubiri agapangura hano dore b'abamotari babanga mano mu kizami mwababonye. Ok iyo urudu tugaca hirya y'iyo murongo nyine ubwo butsinzwe ukwepfa busanzwe uhagaza turanyuraye ibumoso. Umuhanda munini nibo bafite uburenganzira bwo gutambuka mbere modoka epfo witegereza impande zose kandi iki kizamini ngomba kugitera ntabwo ndi butsinde. Abandi binjira nk'abagiye mwendo wapi winjira ureba ushobora no kugabanya gake hano kuri zebura ukitegereza bikagaragara ko utajya uhanyurana guhubuka ufite ubushishozi rero murebe hano abajya kwangaja vitensi urushinge ruri muri zebu wabonye aho urushinge rugeze turanyura hehe rukomeze imbere ikibatsi hafi 43 ndasuhuza ba bandi bangaja bigatitira urushinge ruri muri zeru mushaka kubamo 3 na kangahe ok bya binyoteri mukubitamo mawushukane cya kabiri rimwe nitonze turajya he ubwo tuzengurutse hano kuri sitansiyo bansubije mu muhanda munini turamanuka twerekeza he Rusizi ino nzira y'abanyamaguru yubatse gutya baba bafite uburenganzira bwabo rwose turitonda noneho tuyegera twizeye ko dukomeza twitonze ducunga kuko bamwe bashyiraho ikirira amanuka reka wapi bubiri ugasubiza akaboko kuri vora butatu ugasubiza akaboko kuri vora bune uko hagendeka ahazamuka twangaje vitesi tuyishyizeho umuriro kugira ngo hagarare. Oke tangura amavitesi bamagariza mu muhanda hagati bafite uburenganzira bigenza gutya twagiye komeza. Tukegera umurongo wo hagati two tugiye guhindura icyerekezo ibumoso motari arabibonye agiye kudepansa iburyo badepansiriza iburyo byagenze bite rero sasa udepansiriza iburyo igihe ikinyabiziga kiri imbere yawe kigaragaje ko kigiye guhindura icyerekezo ibumoso afande hano kuhakatira se ko bitemewe hari umurongo urombereje mbuza kudepansa ariko mubinyemereye nabikora kuko nimwe musimbura icyapa kata nta kibazo. Ok
bacabira no munyeshuri yarize ntabwo ari byandi byo kwiga by'umweru bibiri umpaye ari kwakwanya ni kwakwanya ni kwakwanya bati ko wize imirongo nyuma kandi nyirinde tukinjira twa hari abakuru imodoka ikajya hirya y'uyu murongo ntabwo ari uguma muri bande yawe se turagana ibumoso yego turamanuka turacunga twitonze rwose nk'umutambaza niba ntaresanze ntwara imodoka kujomba bamubaza batari ko batiba batari kusanze utwara cyangwa umaze gutsindwa kece iyi nabi bizamenye ne nabisariye no ariko amahirwe ya kangahe sukotse iyi nshuro ko ari nk'iya 20 na kuba wararenganye none se ubona bipfiranye bipfiranye uyu munsi utarajya ariko umunsi se nyicyura si bwo ndabona rwose noneho turaza kugwa hanze isigaye hari byinshi mbona yuko rwose ubwo ntawe utsinde kuri zebura niyo ugabanyije n'isinya nziza ngakebuka ubona ntaba hari tugiye ku kibuga nuko usuze babandi bawuruduka hano ntibakate neza ikabakanga epfiriya hano kudepansa ntibyemewe nanjye ndahera inyuma y'imi ni byiza kontrol yo mu kwa mbere yabirangiye ngo twatsinze haleluya haleluya